nabasuje kabisa tutuza tuza kadasohoka mwe mwamukomeje kugenda mudukurikira mwamukomeje kugenda kabisa mudutega amaso ndetse namatwe kabisa kugira ngo mugende mu gahunda zose zimbashe rero kabisa mbanza gushimira we wakoze subscribe kabisa urumuntu w'umugabo urumuntu w'agaciro kuri no channel isamubwira ni imana iguha umugisha nawe rero kabisa utarakora nicyo gihe ni nako kanya kabisa kugira ngo kande subscribe ubundi kabisa byose bijye bigenda bikugeraho neza cyane gatanu kuri gatanu byaba bitangaje kabisa ubaye uri umufana umukunzi wa ekipe ya Rayon Sports ukaba utarakanda subscribe kandi no channel yo caho amakuru y'ino ekipe kabisa mbere yandi macano yose. Kabisa rero nizere kuma mujye mumeze neza bari mu majyepfo amajyaruguru burasirazuba burengerazuba mwese nibajye bari mu mujyi wa Kigali kabisa n'aba diaspora jambo nabo muri Mozambique kabisa batubwira bati turabakurikiye abo muri Kenya na Nairobi kabisa namwe muvuga muti turabakurikiye Tanzania Uganda kabisa ndetse nibajye nabo jambo na cyane bo muri ubu France ndetse no muri America kabisa bakunda kutubwira yuko badukurikiye mwese rero kabisa n'abasuje nizere yuko mujye mumeze neza cyane. Rero hano tuba tugarutse mu makuru y'imikino uyu munsi rero kabisa twerekeje mu nzove rero niho twari tububabereye kugira ngo tugende dukurikirana gahunda z'ino ekipe ya Rayon Sports dore ko iyi ekipe kabisa iba irimo iravugwamo byinshi cyane dore ko ku munsi w'ejo ifite umukino ku isaha y'isaa kumi n'ebyiri igomba kuba ikina n'ikipe ya Gorilla Football Club rero kabisa twe twagiye kubakurikirana imyitozo kugira ngo tumenye gahunda zose aho ndetse kabisa naje kuba mbakurikiranira amakuru harimo ino kipe ahino ekipe kabisa yamaze kuba yumvikana n'umutoza iyi ekipe kabisa n'amakuru yose agiye ayirimo turaba tugenda tuyagarukaho turebe umutoza mucyashya ugomba kubaza umutoza w'abazamuye kabisa ku munsi w'ejo naramu batangarije nizere ko we mwabyumvishije turebe ku bakinnyi witwa Joachim Odera witwa Simon Tamare ndetse tutibagiye kabisa n'uyu Charles Bale abani abakinnyi batatu bari barabuburiwe ibirengero turaza kuba tugaruka ku byabo rero kabisa ese bari mu myitozo ese gahunda zimeze zite byose kabisa ndaza kuba ngenda mbigarukaho ngende mbereka uburyo ki byaba bagande batatu kabisa byifashe ndaza kuba mba ku byaba bagande batatu ngiye kuwitwa Mohamed Wade ryo kuri Mohamed Wade ngiye kuwitwa Laurent Webb waje kubatsinyira ekipe ya Sport nk'umutoza w'abazamu nawe tugende tumugarukaho neza cyane gatanu kuri gatanu tuve kuri Laurent Webb twerekeze kabisa kuri ku mukinnyi witwa Aluna Musa Majaliwa nizere ko wakoze subscribe ndaje aya makuru yose kabisa tuya sese. Banza gushimira wewe kabisa wakoze subscribe kabisa urumuntu w'agaciro urumuntu w'umugabo urumuntu ufite ijambo ndetse rikomeye kuri no channel yacu kabisa kubera yuko wayihesheje agaciro ukayizamura tugize abasabu 2500 n'abandi ewana nimba uri muri abo ngabo kabisa urumuntu w'umugabo nawe dukukira kabisa nkusuhuzana na gushimira ariko nicyo gene nako kanya kugira ngo ukande subscribe ubundi tujye tubana buri gihe kubera yuko hano kabisa update tuziterekaho mbere y'abandi bose kandi kabisa imyitozo ya ekipe yose kabisa turayibaha hano iyo byabaye ngombwa tuyibaha live cyangwa se tutayibaha live tukafata amashusho ubundi tukaza kubereka uyu munsi rero kabisa kubera imyitozo yari iya nyuma ya ekipe ya Sport batubujije gufata amashusho nyamamvu kabisa ubona amashusho atagaragara neza fresh kubera yuko yari imyitozo ya nyuma ewana biba byasabye umuntu kabisa gukoresha tekinike zose zishoboka kugira ngo adatahiraho cyangwa se hatabura icyo azaguha abakunzi be kabisa kandi mbizi neza yuko mubitegereje muri benshi nyamamvu kabisa umuntu aba yakoze ibishoboka ibyo aribyo byose kugira ngo agire icyo abona cyangwa se icyo atahana rero kabisa uyu munsi ekipe ya Rayon Sports yakoze imyitozo aho ino ekipe kabisa yakoreye
imyitozo yakozwe n'abakinnyi bacu bagiye batandukanye aho yakozwe n'umuzamu witwa Simon Tamare ndetse n'uwitwa Ndiaye ni umuzamu mucya w'umunya Senegal kabisa ikipe ya Sport yaje kuba igura ndetse wakinnye match ya mbere yahuje Rayon Sport na Interforce ngira ngo mwaramubonye kabisa n'umuzamu mwiza cyane wakoze ama save kabisa ubona yuko ari umuzamu ameze neza cyane rwose nanakunze rero kabisa ino ekipe bandi bakinnye nabo bari bahari nk'uwitwa Bonere hategeka imana Bonere kabisa nawe yarahara ameze neza cyane tuti bagiye kabisa n'abakinnyi bajye batandukanye witwa Mitima Isaac witwa Rwatubyaye witwa Serumogo witwa Bugingo Hakimu abakinnyi benshi Kalisa Rashid bose kabisa bari bahari ni utaruhari ni uwitwa Aruna Musa Majaliwa Aluna Musama Jarero kabisa urimo nawe agenda avugwaho byinshi bigiye bitandukanye uyu mukinnyi rwose ntabwo yakoze imyitozo ibyo ndaje kabisa tugende tubigarukaho ariko abwo reka tugaruke kwa bangaba bahari uwitwa Joachim Odera ndetse Simon Tamari ndetse n'uwitwa Charles Bale uyu Joachim Odera kabisa ewana byaje kuba biba birebire uyu rero kabisa uyu mukinnyi Joachim Odera yaje kuba yifuzwa asibye kari bivugwa ngo ko yaba yarifuzwe n'ikipe yo mu Buhinde ariko twebwe amakuru twaje kumenya nuko ari ekipe ya Police Football Club yashakaga rwose kuba imusinyisha uyu mukinnyi rero yaje kuba atangariza ubuyobozi bwa ekipe ya Sport ko hari ikipe yo mu Buhinde rwose imyifuza iravuga ati reka mbehe miliyoni 5 hanyuma nimurangiza mu ndekure ndibutse ko uwitwa Joachim Odera yaje kuba sinya kontra y'umwaka umwe mu ekipe ya Sport aho yaje kuba ahabwa miliyoni 25 izi miliyoni 25 yaje kuba zihabwa n'abafana abafana nibo bamuguze rwose uyu ni umukinnyi w'abafana baje kuba bagura uyu witwa Joachim Odera Odera rero kabisa yaje kubafata miliyoni 5 aravuga ati ese mwaretse nkabaha izi miliyoni 5 ubundi mukandeka nk'ikoreza ubuhinde cyangwa ikipe ya polisi yari yamwemereye ko izo miliyoni 5 yazigura hanyuma yamara kuzimuha ikamuha n'andi ikamuha n'indi kitumaye ku giti cye izo miliyoni 5 batazibara cyangwa ikipe ya Sport rero kabisa nyuma yo kuba ibigiyenda ibivu umbura yaje kubivuga ati ntago twabyemera ati we Odera baguzwe n'abafana nimba ari abafana bakuguze rero tukurekuye ntago abafana babyumva kubera yuko nibo batanze amafaranga yabo bakakugura igihe twakenera kongera kubabwira ngo bagure umukinnyi ntago babyemera mu gihe n'uwo baguze twaba twamugurishije mu buryo batazi rero biza kuba bituma witwa Joachim Odera rwose arakara cyane ndetse afata aba bakinnyi batatu bagenzi be ababwira yo arabagumura reka bariko tubyita kubagumura bituma witwa Charles Bale witwa Simon Tamare kavuga ngo nabo bigumira mu gihugu cy'Ubugande ikipe Resport irabategereza irababura ndetse rwose aba bakinnyi uko ari batatu baje kuba bazira rimwe kabeza ku munsi y'ifite umukino wa shampiyona umunsi wa kabiri igomba kuba ikena n'ikipe ya Gorilla Football Club ndetse ko ikipe ya Sport kabeza imaze imikino itatu natsinzi ibona aho yaje kubitakaza umukino wa mbere aho yaje kubitsinga umukino na AKP ya ASDO Kigali iza kubinganya n'ikipe ya Chovu iza kuba itsingwa na Gorilla bisobanuye yuko mu mikino itatu amanota yose yayabuze mu manota 9 ifitemo inota rimwe ryonyine amanota 8 maze kuyabura
kwikipe rwose ishaka igikomeye ngo buru bawumva yuko rwose ibintu yabigiye bikomeye ndetse cyane kubera yuko yabana kuba ikipe yitwa ko ishaka igikombe amanota 9 ikaba yakuramo inota rimwe abari ikibazo gikomeye ngire yo sport rero kabisa navuga yuko rwose bitamerewe neza kubera yuko yaje kubigira azo byinshi bigiye bitandukanye ngaho guhagarika Mohamed Wade ngaho wa Yesu Jean Fidel president wa Kipe Sport aza kutangaza amagambo menshi agiye atandukanye bazana ibintu amagambo atarakwiye cyangwa se atarakenewe menshi yagiye ndetse atangaza benshi abandi akabababaza abandi bikagera gute muri make bona yuko mwino minsi Kipe Sport bitari bimeze neza aho ndetse yaje kuba abakinnyi ngaho Aruna Musa Majari wa yigumwe yanze kuza mu myitozo ngaho Charles Bale ngaho Simon Tamare ngaho Joaquim Mwogera baburiwe ibirengero niba ari mu myitozo Kipe Sport yaje kubigendera rwose mwino minsi kavuga yuko itari mire neza kwa ibibazo byinshi bigiye bitandukanye ku mpamvu nyinshi zigiye zitandukanye ariko ni ekipi irimo iragenda yishyira kuri gahunda nyuma yo kwirukana umutoza w'abazamu igasigara na mutoza ifite ubuyazanye uwitwa Laurent Webo umunyakenya kabisa ngiye kubatoza ino ekipi mbibutsa ko yari n'umukinnyi yari umuzamu wa Kipe ya Rayon Sports titirere rwose abanzamo ubu rero kabisa agiye no kuba ayizamo nk'umutoza Laurent Webo kabisa rero ugiye kuza wenyine dore ko n'uwitwa no munya Espagne kabisa biganiro birimbanyije kugira ngo abeyerekeza mu ikipe ya Rayon Sports asibye yuko rwose tubitararangira ariko biganiro birarimbanyije Besola no munya Espagne watozaga ino ekipe yo mu gihugu cy'u Burundi ndetse wayesheje n'igikombe cy'igihugu birashoboka rwose 90% yuko ku munsi wejo ariwe baba batoza mukuru wa ekipe ya Rayon Sports ekipe Rayon Sports ikaba yamwerekana umutoza mukuru ubwo rero kabisa turacyategereje Kumi numwe rero kabisa nkurikije uko nabonye imyitozo ya Sport ku munsi bagomba kuba babanzamo Kipe Sport umwizamu rwose zabishyiramo ndiyaye kabisa niwe zaburi mwizamu kabiri haza baca Serumogo gatatu haca Bugingo Hakimu kane na gatano zabari rwatubye ndetse na mitima hanyuma gatatu haza bakina Eric Ngendahimana imbere ye ku munani hakine Rashidi Imande Twakimu Ojera zabacu ruhande rumwe ndetse urundi ruhande rucaho witwa UCF Lab kabisa niwe uzabaca ku rundi ruhande hanyuma ku icyenda haza bakina witwa Alon Paul Gomez ku icumi Eritien Zinga Luvumbu aba bahaje kabisa bari babanjemo ku mukino wa gasogi aba batuyisenge Alisene bari babanjemo mu mino mikino ibiri gitandukanye uyu nguyu kabisa no mu kinyi agogo Alisene agogo Kamara aba bose kabisa bazaba bari kuri bench yaba uyu Alisene yaba uyu agogo yaba uyu Haj aba ni abakinnyi bose kabisa bazaba bari kuri bench nkurikije ko nagiye nkurikira imyitozo umutoza ku munsi w'ejo rwose ashobora kutabagirira icyizere hanyuma bakaba atari bo rero ashyira mu kibuga agashyiramo uwitwa Joaquim Ojera wagarutse kabisa kandi umeze neza Retsenzi Ngaluvumbu wagarutse umeze neza Yusuf nawe kabisa ku munsi w'ejo agomba kuba abanzamo Mwese twabanye kabisa reka mbashimire nizere ko kabisa mwakoze umuti mwakoze subscribe ubundi tuzajya tugenda tubana buri munsi mu biganiro